kavuga ijambo rimwe nimara turamye imana ndashaka kubashimira abantu bahano kubw'urukundo mwatweretse mwatwufashe neza iminsi tumaze hano mwatwakiriye neza mutwereka urukundo rudasanzwe imana ibahe umugisha itorero ryose rya south east na timu yose batwakiriye uburyo budasanzwe I want to thank people from this city of Luvo, especially people from this church of Martination. You've showed us love and generosity. We really want to thank you all. Yeah, mugitondo ndabyuka nsubira muri Canada ariko nje nibwiye ko nje kugira ngo mbahe umugisha cyangwa mba blessing ahubwo nsanga nje waje guhaha. I will leave early in the morning going back home in Canada. I thought I came here to bless you all, but in another way I found out that I'm the one that was blessed. Yeah, ndashaka nongera ku bintu Bishop amaze kuvuga confirming kuri ibyo bintu arimo kuvuga. I want to confirm on what Bishop has been saying. I'm a father of two children. There were some points in my life that had to do with the There have been a point in my family where we had not this altar. Then to get kind of to switching tumenyibanga cy'igicaniro cyo murugo and then it came time when we switched off and knew the secret of this altar I thought twatangiye gukora praise and worship nyayo yo murugo no gusoma ijambo no gusenga buri joro and we started praising in our family reading the word and the prayer at night life changed completely it was a god has said we hinduka ubundi bushashe yeah so rero ntangira kwiga kuwa umuramye mu rugo rwanje mbere yuko mba umuramye imbere y'abantu I started being a worshipper in my own family than being a worshipper in the muri amasengesho agarushaho kunyigisha kuvuga ni gute nawe umukristo wo mu rugo mbere yuko mba umukristo imbere y'abantu in those prayers I realized that I have to be a Christian first in my family and then continue with one of the things bimwe mu bintu nakoraga bikamfasha abana banjye baracyari batoya bari munsi imyaka ine ariko nafashe umwanzuro iminsi yavuba amezi make yashize ko buri kongeze mu rugo funga telefone iminota igara kuri 15 ndi kumwe n'abana gusa turi guseka dukina bisanzwe one of the things that I've realized I have small children 4 years old but one thing that I have started doing each time I get home I switch off my phone and give them time to play with them yeah muri yo time it doesn't matter what kind of emergency ishobora kuza nta gushobora kwinjira amahanga hagati it doesn't matter any type of emergency I could have I don't want to turn on my phone and I will try to give them my all time ntangira kubona ibintu bihinduka mu buryo bwose so I've seen things changed in my rero reka nkubwire ushobora kubugerageza kubikora rimwe na rimwe umunsi bikanga umunsi ukabikora icyumweru gitaha ntubikomeze you might try to do it once you couldn't succeed but I want you to know that you can endure and continue doing it yego noneho rero na Pawulo niko byari bimeze mu Baroma ibice 7:21 azavuga ngo Romans chapter 7 verse 21 bihuye n'indirimbo ngiye kurimba niyo mpamvu ndimo kuhavuga so muraza kuhasoma Pawulo yaravuze ngo ngerageza gukora ibyiza ibibi bikanyitanga imbere buri ko ngerageje I want to ndabishaka pe akenshi ibi bikanyitanga imbere each time I try I really want to try but each time I try there's a bad thing that comes ahead of me ariko ubuntu bwayo burabirengeye byose but his mercy is above all yes muri Psalms akaba ngo his mercy is new every morning ubuntu bwe buhora ari bushasha buri gitondo his mercy are always new every morning refrain ndirimo ngiye kuririmba none none nakuye muri Zaburi 51 David we amaze kunanirwa none akanacumura agafatwa mu cyaha kumugaragara akaba exposed araza aravuga ngo man ndagusaba ngo ntunkureho umwuka wawe ahubwo undemo umutima utunganye ntunkureho umwuka wawe but David prayed and said do not take away your spirit of me but change my heart and give me a new heart yeah so cyushaka rero navuga nshaka guproronja mu byo bishop yaramaze kuvuga nuko nuzaza ubigerageze uzoza ubikora buri gihe n'uvucitse negunaniwe ntumva ko birangiye burundu aho gusenga nka David ngo ndema mu mutimo tunganye unyigishe guca bugufi buri munsi nimbuhazi dufatikanye twese hamwe buri munsi naho nagera nagusaba uhora unyobora buri munsi buri munsi mana mvuga itero
kano jewe nandi sida widuni wandika mategeko yawe kundiwa yumutima wanje bure monsi ah bure monsi umbisenga sharikura misemo guhora nyizwa reposada misemi zira ya gakiza ha buri musi buri musi mema mumutimu unyigise Okay, good. Reka mbasabe ndimo kwiga kuramya Imana nyobowe n'umwuka wera. Aho kuyoborwa gusa na ritirije isanzwe natwe tugira ritirije abaririmbye. Tugira icyo bita setlist na gahunda. Ko nareba fabrique iri aha ngaha nkareba ahantu twari tugeze kuva i weekend yose. I weekend yabaye ya famiye. Imana karakora ibintu bidasanzwe nijoro twatura hano urubyiruko numva umwuka arambwiye ngo hari ikintu gishasha kigiye gukoreka mu bantu hari umuntu ubuzima bwe bugiye gutransforma completement uwareba gino akareba gute urumva atari uguhindukira halfway ngenda narimba mu rusengero ariko ndimo igice ntarahindukira wese nyine ngo ntumbire Kristo umunsi umwe birahinduka so nijoro aba youth nababwiye ngo ntacyo byabimaze turi aha ngaha conference yose ikaba ikarangira next week ugatangira icyumweru cyawe ukiri wa wundi wari uri ntabwo mvuga abitwa muri abapagani tuza twibwira ngo turi abakristo kubera ko duhora mu rusengero every day ko dusenga tukaramya imana ariko iyo utarahindukira 100% natwa tugese udukeya ukigira wewe wiyizi wowe n'imana ukabuze ngo uracagendana natwo ejo ugasanga uracyari wa wundi then you haven't been changed completely nizo power yavuze babwirije kare ngo pastor Charles yabwirije ngo be transformed by the renewing of your mind bivuga ngo uhindukire rwose ntabwo ari ngo halfway urabyumva
So rero ntacyo bimaze kuba ndirimo indirimbo zose twateguye nimba hari imwe yakagombye kugira uwo ihindukira iwuhindura. So ndagusaba ntusigare inyuma mwene data muri uyu mwanya. Siko bimeze.
Now, I said, I'll be no, I'll be.
abakuru n'abasera benabo ati wera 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 ureba urera mana ureba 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 mana ureba ureba tuzana nyuma ya kesimo ureba mana nezeza nk'iyo ndimo kora nyimana nkumva bweza ahantu heza hakwiriye nkumva nibaguye ibindi byose. Let me give you a secret. Ngo akabanga gatoya nk'ibiri banga njye kunezerwa hari nka zavuga ngo se mwe muza munezerwa gutya njye ko nagaragaje bikanga kind for me iri hari y'igitangaza ihari njye for me what works for me is this ikiza kinkorera nza mblock ibindi byose uzabwira mugaza ngo uzu block uzuba nk'u block aha urumva ubroke igitekerezo cha shift yejo ubroke ko wenda umuntu mubana yakubwiye ikintu kitari cyiza mbere yo kuza hano. Okay, ubroke ko mubwire gute ubroke n'imyenda wambaye n'imvuze ati kubara ndeba gute nambaye nka runaka twegeranye ibyo ubroke urabyumva mwende magambo distraction yose ishobora kuza mu bwenge bwawe ituma utabona gusa Kristo n'abamarayika uwo munezero uzabuhari mu ijuru ukabibloka ukavuga ati ndakubrotse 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 icyo gihe trust me umutima wawe uzaza amahoro yayandi yanditse mu Bafilipi 4 umurongo wa 6:7 akavuga ngo he will give you peace that surpasses all understanding azaguhereza amahoro arenze harenze gute ugusobanukirwa kose iyo uko wabimenya mbese ni amahoro uzugira no mu gihe utakagombye kuyagira icyo gikiza maze kugira amahoro uzunezerwa kabisa. Bwana sifuwe sana. F is that F? Ayayayaya namenye kongoswe n'igicu nimbuyize dufatikanye ingabo nyinshi aya ntabwo bafite Yesu yampaye amahoro Yesu ambereye namenye namenye kongoswe n'igicu singabo ngawa nyishizi kongeye ntabwo banzogira ngo bafite habenaga Yesu abere maso Yesu mbere maso Let's go. Ntidufite gutinya habe na gato kuko ukubuze imana ntidufite ukubuze imana haba mu byago lelelele aturindisa
No, no, I was okay. I'm going to do it. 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 I
atudura amaraso yavuye bazabambaga bareje abona nta maraso yarahari ntayo bongo byari mu nzozi ahita avuga ati nabibonye ntabwo nari nsinziriye bambaze ubwo nakize akamugira kwizera mu konyamashe se muzi ko yari yakize burundu ako ni sawa ndarangije turavuga ati okay none uko bizagenze gutyo kandi nzeye ko imana yagukijije kandi nyine munsi yo kwiriza tugiye guturabyizeye ko yagukijije ariko subira kwa muganga none bapime kandi basanga ko bivuguruje bijya babonye then ni sawa biduhaye na temoignage yo gutanga ati sawa agiye kwa muganga nako yarategereje kuza kuri cyagihe cya randevu kuri cyari cyegereje ajeho nyine nkubwiye kuri randevu ino ntibazabamba bakungubongera kukubagaza bakungubwa reka twongere tugusuzume kandi banyuje mu gipimo barebye basanga nta kintu kirimo ati ntibishoboka urumva ati ntibishoboka muri iyo minsi kubera umunezero n'ibyishimo nimbara kubona abahungu bakunda ba nyina simbizi nibwo indirimbo yaje ivuga ngo hari imbaraga imbaraga ziruta izi mbaraga zose isoni za Yesu Harimbaraga, zirutizi imbaraga zose, isoni za Yesu. Oh, mbaraga, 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 zigitangaza, zigitangaza, zigitangaza. Ntabwo nze zandikana ubuhanga nazambira abantu kare bambaje ngo sindi gute umuntu yandukura indirimbo ndabwo ngo ntabwo uzabandika indirimbo iyo ugaraje kwandika indirimbo ntabwo izo nagaragaje kwandika niwe ntiziza zifasha abantu cyane ahubwo nze areka indirimbo ukiyandika bivuze ngo indirimbo zigira impact nk'izo nari mbabwiye nzanye habwa ntabwo mba nayanditse wumva ijambo rigufashije niba urimo kubwiriza cyangwa wumva ubutumwa cyangwa undi mwanya wajeje nyine no gusenga no kuramya Imana nkumva ijambo riratibutse n'akamerodi gato nkama nkabumbabumba sinkavemo iyo ngaragaje kubivamo ngashakisha iz'ubuhanga byanje iziza irakonje tigira impact ariko iyo uretse indirimbo ikiyandika which means wumva iyo ukonekitinze n'Imana uri mu mahema yayo uri kumwe nayo izi guhereza ibintu kandi bigakora bigakira impact izi ndirimbo zose mpamva mbabwira ubuhamya ngenda ntanga ngenda mwumva ahantu hatandukanye bukora the same thing or even greater igakorera abantu bitangaza bazizereyemo ibitangaza bigakorera bwana sivuwe sana haleluya so reka tuyirange izi ngizi twari ukozeho neza bukeyane tumara dukorera iriya nimara ngo beza let me be faster twagiye twagiye imana ikibazo ufite ukizereyemo uwizewe uyu munsi wabona uko bikoreka heya imbaraga zivuvura izo mbaraga ni za Yesu zirya mbaraga z'amano y'umuriro zirya mbaraga zari kure Eliya yelelele ziracyakora haleluya imbaraga zasuye Lazaro imbaraga zari kumwe na Danieli we bose teara ubuzira cyakora hari imbaraga imbaraga zirutizi imbaraga zose izo niza
kuriza mbaraga nezikomeye havuye mindi ya bishop avuze rero urazumva njerekane ko gutanga tumwanyaje yange kwiti cyanjye ko byagenze hariyo nabwiye abasore nijoro nibandi hari hano last night good maybe 20% harabandi bishobora tari bahari September umwaka ushize umudamu umwe tubana muri Canada mu mujyi wa Ottawa yaraje asanga kuri stage hano tugiye kwinjira kuri altar kuri ndirimbe arambwira ngo wimvishije umuha amubwiye cya kintu kimujemo ngo musengere ngo musenge muri andirimbo yitwa ngo biratungana ngo afite rendezvous yo kubagwa mu mezi abiri bamuhaye options ibiri option ya mbere ni ugupfa ashobora kutava mu buzima option ya kabiri navamo ntazibuka ikintu cyose cyose kigeze kuba mu buzima bwiwe cyangwa se abiparalize bivuga ngo nta mahirwe yari ahari yo kuvuga ngo aravamo ari umuntu muzima kibazo yari afite mu bwonko uyu munsi wana nimbabwira ni muzima mutaraga ni umusosho waka arakora everything works Hallelujah! Efsha?
Genzango to game guitar more. Abayumbe, Abayumbe Variano, Nimutambu, to get pretty mini Mancasa Benicazi in Gahe, Nitumara to go down to the city in Zetu Shok. Mukomera no Achuran Zamashimesh. Shiramu Sebek Kadutara Megaron Tumara, Utangungan. Ipiano muizamure. Yes. Abayumbe naba bose bo bahano. Abandi barushe. Obaro umuhana mbonye ugira abayumbe bakeya ni bari hano. Nabandi nibaze. Egimanga hapa. Churanga, churanga. Mutuzamuri li piano muizamuri. Kira,
tumara utanga umwanya muranezerewe mugire gutya turebe haleluya haleluya amen ngaho vuga kidutera kwishima imana ishimwe adri yavuze ubuhamya bwa nyina mubereye nyirasenge inzubwa buhamya cyane yarose pat Revera mudagiri ari uha mubaga ni revera wacu muri kadesi ariko ibyo byose byongeye kuvuga nje uyu hagaze ndubuhamya bwigendera imana ishimwe imana ishimwe kuba ngihari nza tahuri neza imana haleluya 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 ndumugore wari wasinyi ugo gufa mu yandi magambo bisa nkaho byarangiye fite icuma hano mu gituza ngenda ariko ndakomeye kandi ndakomeje bigeze kumpima igipimo cy'ubwonko ikibazo cy'umutima kitaraboneka baha bashakisha ikibazo ngo kiri mu bwonko uwari uvuye muri emoraya imbere yanje arapfa ngo ninjiremo soka ndi nyamatungo umuryango w'abasinzira ni munini ariko ubwo ntawe twari tukiri kumwe umuryango w'abasida nta n'umwe twari kumwe usibye imana yanjye yankuye muri icyo gipimo kaba nkiri mu bana banjye nzahora mvuga iyo neza yangiriye ikuzimu tanga igambi imana ishimwe dufite impamvu yo kuvuga ibyo imana yakoze imana yakijije nyina wa adri ishimwe izo ubuhamya bwinshi n'umunsi yamukuye hariya mu mabuye
kurira uko tuzu ko mbuzi imana ishimwe kirizo ndabi ga papa ga churanga wihuta wihuta
amasaha yageze bwana sifiwe ndumukristo wo muri rino kanisa kwitokeza biza bimera nabi kandi biragatsindwa n'Imana ihoraho bitayobowe n'umwuka reka umuyobozi wa gahunda yari yavuze gusa ngo barasoze tuza amasaha tuza turangiriza ariko tugiye gukora igikorwa gito kiri mu mwuka turi abagabo bopfa kwica gahunda nyine ariko nk'abanyine byagenze gutya nawe byokunani koraho ngaho pa nitumara bari hano tugende gutya tugaruke gutya na hano nitubara dutanga umwanya basenge dusoze koraho yagira umuntu usigara hano kuri ruta Because that's animal.